Zima bwanyu amahame atatu y'ingenzi yabafashije mwagendeyeho agatuma muba abo muri bo uyu munsi nayahe mushobora gusangiza abadukurikiye. Ihame rya mbere numva giteka nuko ibyo abandi bakora nanjye ashobora kubikora niba abandi babishobora kugige ntabishobora. Ibyo nanakubikubwira kuva nkiri no muri primaire nagendaga nabona umuntu wari imbere agenda yiruka tugiye kwiga kumva ko ngomba kwiruka nkamucaho ngakomeza. Niba rero abantu bakora ibintu ntabwo ugomba kwiyemeza ko ugomba kubikora. Ikindi cya kabiri nakomeje gutekereza kugenderaho ni ukuvuga ngo iki gihugu cy'u Rwanda ni igihugu cy'abanyarwanda bose ni icyabo, tugomba no gukorera hamwe kugira ngo tugiteze imbere. Nagize ingaruka nyinshi zijyanye n'amacakubiri ku buryo ko umunyarwanda wese aho ari wese numva ari umuvandimwe twafatanye. Byatumye rero uwo ari we wese twagiye duhura no hanze ari umunyarwanda namufataga nk'umuvandimwe. Ibyo ndabivuga hari ku buzima bwanjye kubera ko nagize izo ngaruka zabyo. Icya gatatu warumbajije nk'amahame nk'atatu ni nuko ugomba gukora umurimo ariko kandi ukawukora neza. Icyo ukoze cyose ukagerageza kugikora neza ukava muri bya bindi byari bisanzwe ukava mu mitekerereze isanzwe ngo bigenda bityo ukava mu mikorere isanzwe ngo umuntu agizeho ngo bibiri ngo ni uko ntabwo biba ari uko ntibigomba kuba uko buri gihe. Ibaze ngo nongeyeho iki? Nakomeje kujya ntekereza ko haba muri mu mitekerereze haba mu mikorere haba mu mibanire iteka numvaga nagendera ku mahame atuma nkorana n'abandi kandi nubahiriza n'uburenganzira bwabo. Ndagira ngo tugaruke muri za 94 95 uhagarariye u Rwanda mu Bubiligi. Umunyarwanda muri iriya myaka yafatwaga ate nk'amwe mwari abadiplomate ambasaderi w'u Rwanda muri ibyo ku mugabane w'u Burayi? Umunyarwanda arafite akahe gaciro? Ese iyo bigereranyije n'uyu munsi usanga bimeze bite? Icya mbere cyo kuba naragiye hariya nyuma ya jenoside ikirangira ako kanya hari abanyaburayi bose badufataga nk'ibisimba nabyo twari twaragiye munsi yabyo kuko igisimba ntikirya icyacyo. Twari twaragiye munsi yabyo badufataga rero nk'abantu batari abantu. Nakubwira ndi nka ambasaderi Brussels ndagiye njya kuri aeroport ntegereje ba ambasaderi bacu ntegereje ba minisitiri bacu savete murani aeroporo ariho indege nyinshi urwanduko rwabanye n'Ububiligi iki abantu benshi ariho baca ariko abonaga ko wajyana pasiporo umunyarwanda bari bazi ko umunyarwanda ikintu umunyarwanda hari izina rimeze na ribi. Ariko n'ubu ngubu iyo natemberaga nyuma y'ibyo mperuka nko gutembera muri bihugu bya Afurika ukagenda batanga pasiporo warabona ko uri umunyarwanda ukabona ababyakiriye neza. Ariko ndakubwira ngo natangaga pasiporo ndi ambasaderi babona ngo ndi umunyarwanda byonyine ukabona bibateye ibibazo byinshi. Ariko uratanga pasiporo ya uno munsi babona ko uri umunyarwanda ukabona ko biguye agaciro ubwo ndavuze ngo ntawe muravugana. Ariko barabona ko bakubona nk'umuntu nk'abantu bafite icyo bamaze bafite n'icyo bakoze bafite iyo bajya bafite intego. Kiragiye rero byari bitandukanye twagera n'umugogo ndambasaderi ubwo nabaga mu makonferanse y'Afurika Karayibe na Pacifique nabaga mu makonferanse y'ubumwe bw'abanyaburayi nabaga
nagiye gusura ibindi bihugu aho ngaho za Vatikane, za Hollande, za Luxembourg, ibyo n'ibihugu nari nshinzwe, hanyuma najya mu ibyo byose wabonaga ko rwose kukwakira nk'umuntu hari ibibazo. Ariko uno munsi ndanabireba dufite agaciro, u Rwanda baruha agaciro. Reka tugaruke ku buzima bwanyu bwihariye tugenda dusoza. Kera mukiri bato mwari mufite izihe nzozi mu by'ukuri? Ubwa mbere nkiri muri primaire numvaga ngomba kuba mwarimu, kuko mwarimu wacu niwe nabonaga akomeye akizi, bashobora kujya kugura amameza bakarya amameza. Hanyuma ngeze mu mashuri yisumbuye ntangira kumenya ko bwari burimo inzego nyinshi, nti wajya mu rwego rukurikiraho, singarukire kuri rwa rwego rwa mbere, njya mu rugo rwego rukurikiyeho. Ibintu byose bikomeza, habamo gushaka, hakabamo no kwifuza kongerezaho. Ibyo byo nagiye mbikora. Umuntu abakiriye ku meza ni iki kitaburaho? Ndavuga mu mafunguro ndetse n'icyo kunywa. Ubu nshaje sinkirya, kera nigeze kujya nkunda amafiriti nkiri muto, kera nigeze kujya nkunda inyama, kera ariko ubu ngubu byose nsigaye ndya nk'ibihaza. Nk'ibihaza, nkarya amashaza bitaka nakaranze, musigaye nirira ibiryo bya kinyarwanda bisanzwe bitabamo ayo mavuta, bitabamo ko gukaranga, bitabamo ibindi. Niyo ndiye ibirayi birya babitetse mu mazi. Icyo kunywa namaze igihe nkunda ka divayi, ariko maze gusaza nagiye no kwa muganga arambwira ati uyireke, ariko nta n'akarahuri. Nzajya byibura ati oya, ati byiza wakwinywera ibindi, ati ukanywa amazi, ukanywa ibyayi, udashyiramo isukari. Nuko ubu ngubu mu binyobwa nta binyobwa byinshi, nta binyobwa nkinywa. Ni iki kibafasha kuruhuka mu by'ukuri? Ubu nkunda kugenda n'amaguru nkagenda, hanyuma niyo siporo ngishobora, nicyo ngishobora gusa mu masiporo, nta kindi. Kugenda n'amaguru nkagira za nagize aho ikoranabuhanga ryaziye, sigaye rimfasha nkamenya ngo buri munsi nageze n'amaguru ahantu hangana harya, hanyuma nakoresheje iminota ingana irya, nataye za karori zingana zirya, ibyo hanyuma bikabigira buri munsi, bikazampana bira y'icyumweru, bikanyereka mu cyumweru uko byagenze. N'iyo mibereho ya buri munsi, hari n'igihe ugeraho mu myaka umva ugomba kwemera aho ugeze, ntabwo ari wowe wihuta gupfa, ntunavuge ngo ndashaka kuba icyo ntari cyo. Ugomba kumenya ko ibyo ngibyo ari inzira buri wese acamo, ukayicamo ukwawe, ariko nanone na bwa buryo ushyizeho bwo kuyicamo. Mukunda gusoma ibitabo? Icyo cyo cyane. Ni ibihe bitabo nka bitatu ushobora kubwira umuntu yasoma muri iki gihe wumva byamufasha, cyane cyane w'urubyiruko? Kera nakundaga, ubwa mbere nakundaga gusoma abahoteri bamwe, nakundaga nka Albert Camus yagiye yandika ibintu byajyaga bishimisha cyane. Hari aho yanditse de la peste, burya mu bibi byose n'iyo ari bibi habamo ibyiza, ariko ugomba kumenya ibyiza biri mu bibi, ntugafata ibibi byose ngo ujugunye utabanje kureba muri ibyo bibi ibyo ari byo. Icyo gihe ni kera ngisoma amaroma, ngisoma iki, hanyuma byo gusoma amaroma byaje guhinduka, nsigara nsoma ibitabo bijyanye na za politiki, cyane cyane buri hariho ibitabo bimwe byandikwa n'Abafaransa by'amapolitiki, kuko njyewe ndi
francophone bituma rero iyo tendance yo gusoma ibitabo by'ibifaransa nyigira amaroma iki n'abantu bandika ibitabo bijyanye n'amapolitike politike muri aka karere bariya ba Prunier bariya bande ibyo ndabisoma ariko bye ntabanditse nemera cyane yewe kugeza no kuri bariya bavuga banditse ku kintu cyerekeranye n'imfashanyo muri Afurika ibyo aribyo byose no muri ibyo bitabo bandika ugomba harimo uburyo bwinshi bwo kubireba uburyo bwa mbere abazungu iyo bandika ibyo bitabo iteka bashyiramo dozo y'ubukoroni cyane ndavuga nk'abazungu bashyiramo iyo dozo y'ubukoroni ifite nk'ibitabo bivuga kuri panafricanisme byo ndabikunda kuko byo biratubwira ngo twebwe abanyafurika tugomba kumenya ibyacu tukandika amateka yacu tukagira isitwari zacu ariko nanakubwira yuko uriya n'ujya kwandika ku by'Afurika ukandika amateka y'Afurika ukandika iby'Abanyafurika uri umunyafurika uzabyitaho ugomba rero kumenya nabyita ngo iki kudatsimburwa n'uburyo babifashe kuko bo inyungu zabo ntiziraho ibintu byose buriya cyane cyane muri iyi si isigendera ku nyungu zayo umunyamerika azajya kwandika ngo yandike amateka y'u Rwanda ayerekana uburyo bazamutse neza teka azajya abyandika yerekana ariko hariya barabyishe yo baza yo habaye iki n'iki nuko n'ubundi adashaka kuko nk'ubukoroni bwose icyo bagomba kwerekana bad news bad story bakatwereka ibintu bitagenda iwacu kandi atari uko banaguha n'uburyo burashe bwo kubikosora ari uburyo bwabo bashaka ko wabihindura icyo ni kimwe hanyuma muri ibyo bitabo byose rero ngira ngo icyo umuntu agomba gukora ni ukubisoma kugira ngo yuguruke agire uburyo bunini bwo kureba ibintu ariko yishakiramo we iyo agomba kwerekeza dutangira mwatubwiye ko mwavukiye umuryango w'abadivantiste muracyemera imana muracyemera amadini ni imisengeri hari cyane mu madini menshi ngira ngo nabyo bishobora kuba byaratumye hari byarangizeho ingaruka mu mitekerereze data yari umudivantiste umunsi wa karindwi batizwa mu badivantiste umunsi wa karindwi sinabatijwe ndi umwana narigiye ndabatijwe ndangije za kubivamo mva mu badivantiste ababyeyi banjye bose na bene wacu bose basigara abadivantiste ariko icyo gihe byari ibibazo bijyanye n'amashuri nabivuyemo atari uko nabitekereje ngo nabitekereje ngo byabaye ibibazo bijyanye n'amashuri iwacu kuri Ngoma aho ngaho nakubwiraga muri Karongi hari amashuri yisumbuye y'abadivantiste baza kurayo bayazana igitwe bose n'abadivantiste bayajyanye kubona bo abadivantiste school fees bazita amarezi faranga utanga ishuri ukagenda ugacumbika ukicumbikira ukigaburira ukarya ukabiyo nta interineti n'abagiraga abadivantiste nta bigo bashyiragamo abo banyeshuri byari biruhije bituma rero noneho mva mu badivantiste njya mu baporoso naho mbaye ndongera ndabatizwa hanyuma njya kwiga ubwo ndi mu mashuri yisumbuye imbere y'Inyamasheke nza gukundana n'abapadiri nkunda gusoma icyo gihe twasomaga se n'ubuhe butabo ko twasomaga bwa Bomorane nsoma bwa Bomorane na Gatorushe mu kiringiti ndarasoma abapadiri baza kunyumvisha ko kiliziya ari imwe gatolika iboneye ya bose njya mu Gatolika ndasubira ndabatizwa hanyuma naje byose kutangira kujya mbireba none ubworoho nari nkuze kuko nashatse ndi umunyu Gatolika nshingirwa mu Gatolika ariko nyuma natangiye byose kujya mbireba Gatolika ibyo bavuga kiliziya ni imwe Gatolika abaporoso abadivantiste nabayemo n'ubundi indirimbo z'abadivantiste ndacyaziririmba hanyuma byose nza kureba asanga harimo nabyo ibintu by'amahistwari gusa
by'amahistori gusa ariko icyo nemera cyo hariho amahame remezo ya ngombwa kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda ni ihame remezo n'uyu utaba umunyadini rikomeza kuba riri n'abanyarwanda buryo bagenderaga kuri ku mahame remezo uko yari akurikiranye cya mbere cyari imana cya kabiri kikaba igihugu cya gatatu yari umwami wari uhagarariye imana ayo mahame n'ubu ugiye ukayajyana mu rundi ruhande rw'amadini ushatse wayakomeza utyo ariko atari uza kuzuza kumbwira yorodani utaza kumbwira karuvari yo utaza ubu ngubu ugiye rwose numva ko ayo mahame n'ubu niyo ngenderaho niyo numva hambamo nanjye ndimo urufunguzo rw'insinzi kuri mwe ni uruhe ni ubushake iyo watekereje neza watekereje neza gikurikiraho n'ubushake bwo kugera ku cyo watekereje murakoze cyane urakoze nawe arakoze cyane umutumirwa wacu w'umunsi nk'uko mwabyumvise uyu munsi umutumirwa wacu yari ambasaderi Polisi Denis akaba umwe mu bagize urubuga ngishwanama rw'inararibonye z'u Rwanda yabaye kandi ambasaderi birumvikana u Rwanda mu Bubiligi ndetse aruhagarariye no mu bindi bihugu bitandukanye yabaye kandi umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda aho yanabayemo vice president hanyuma kandi mu yindi mirimo yakoze yabaye vice president muri FPR Inkotanyi aba n'umunyamabanga mukuru wa FPR Inkotanyi mu myaka itandukanye niwe twaganiraga nize ko hari byinshi mukwe mu kiganiro tugiranye nawe ni naha tugisoreje nge na repandungutse nsoreje nge na repandungutse nsoreje